Bakunzi b'iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu aho muherereye hose mu Rwanda dufite abakunzi benshi mu mujyi wa Kigali mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru tutibagiwe iburengerazuba n'iburasirazuba kandi izo mpande zose no ku isi nyine mu ba diaspora dufite abakunzi benshi muherereye mu bihugu bitandukanye mwese mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira n'ukurikira neza ikiganiro tugiye kugirana uri buze gufashwa nacyo uri buze guhemburwa nacyo kuko kiraba kirimo ijambo ry'Imana kiraba kirimo inama n'impanuro kiraba kirimo ibintu byiza cyane biri buze kugirira umukristo umumaro reka rero tuze tuganira n'uyu mukozi w'Imana atangira atwibwira kugira ngo babadukurikiye bamenye ngo ninde tuzanye kuri kamera z'Iyobokamana TV nitwa Pastor Shema Christian ndubatse fite umugore n'abana babiri Yesu aduhane umugisha amakuru ni meza turashima Imana kandi turaho turamahoro cyane umwaka w'ibihumbi 2019 mwawurangije neza mwinjira muri 2020 neza kuko ngira ngo muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 nibwo tukibaza ya nibyo twawurangije neza kuba Kristo dushima Imana kuko ntabwo ari imbaraga z'umuntu ikindi tuba tuzi ko ari umwaka Imana itwongereye wo kudakina wo gukorera Imana kuko buri saha na buri segonda ni ikintu gishya Imana ibiguhaye n'amahirwe ibiguhaye kugira ngo usohoze icyo yakuremeye kuri isi kuko hari impamvu yatumye tubaho tukavuka tugakura iyo niyo mpamvu duhora dutegereje buri gihe rero twinjiye mu ndi mwaka dutega amatwi cyane cy'Imana ibushakamo kugira ngo dukore icyo yifuza mu mwanya wo gukora icyo twifuza Pastor Christian cyangwa Shema Christian ni muntu ki yabayeho gute hari imvugo dukunda gukoresha uvuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye irabanza ikagucisha mu bikomeye n'ahakomeye maze ikagukomeza kugira ngo imbaraga iguhaye uzabashe kuzikomeresha abandi mbese turavuga ngo nta muntu ugikomeza abandi atarabanje gukomezwa n'Imana Pastor Shema Christian umuhamagara wo gukorera Imana waje gute watangiye ryari uratwibwira mu buryo burambuye kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo uyu mushumba koko yarahamagawe dore ko haba hariho na nabanabihamagaye cyangwa barahamagawe na bene wabo urakoze cyane Pastor Shema Christian umuntu nk'abandi umuntu nk'abandi ndumunyarwanda ibintu byo gukorera Imana byatangiye kera ngira ngo turi ndi muri secondaire nibwo natangiye maze gukizwa numva ngize ishyaka ariko ishyaka rivanze n'ikintu nakwita agahinda ko kubona abajene bagenzi banjye bagendera mu bintu bitari byiza ku buryo numvaga meze nk'umuntu ufite imiti ngomba gutanga numva mfite imiti kwa kuri umuntu abashobora kuba babara nk'umutwe cyangwa se arwaye ahantu ariko ufite umutwe ukawamuvura numva Yesu namenye ndamufata nk'umuti ndavuga ni gute nakora kugira ngo aba bantu bakire nibwo rero natangiye kujya nk'ubutumwa mu bigo by'amashuri bitandukanye cyane aho nigaga ariko biza gukura ntangira gukorera Imana ntangiye gutumirwa ahantu hatandukanye mu biterane kandi muto ngira ngo icyo cyagiye kinyereka yuko hari ikintu kidasanzwe kiri inyuma yabyo kubona abantu bakwizera kandi wenda mu myaka utakuze cyane ibyo rero ntangira kubiha agaciro niba bitangiye kujya ntumirwa biragaragara ko hari ikintu special kiri inyuma twari dufite nka natangiye gutumirwa mu biterane ifite 18 18 wibaza ibiterane ugana gasore karahuka kagaze imbere y'abantu benshi nuko hagati ya 18 na 19 ntangira kuvuga ubutumwa ku maradiyo ndibuka ko umuntu wa mbere watangiye kujya mpamagara ngo nze musengere nagiye ngiri isoni si umuntu arazi uwahamagara kandi we yafashijwe n'ijambo ariko wenda ngiye nkatinya ikigero uburyo ngana nkavuga ati nkamugaye wizeye ndaza gusengera kuri telefone si ngombwa kongera iwawe atoya ariko nabona mpageze nkabona ntabwo bibaciye intege kuko burya ikiri mu muntu nicyo abantu bakenera kuruta imyaka cyangwa se wenda n'ikigero cy'umuntu nuko ntangira kuvuga utuba gutyo muri 2012 nibwo nimitswe mu pasteri nuko buro ntangira gukora imihango yose y'abapasteri ushyingira kubatiza byose ariko mbona ari Imana ibikora wimikiwe he pasteri nimukiye mu itorero ritari ryari rigitangira by'umugabo wari inshuti dukora umurimo w'Imana
turakura umurimo urakura uraguka haza kugira igihe cyo kugera aho cyo kwimika aba pastori ntoranwamo nanjye ntoranwamo baravuga ati Pastor Shema nako cyo giye nitwa Gashema reka tumushire muri gahunda y'abagiye kwimikwa uwo mwaka ubwo wari waramaze kwa married nico kintu nico kintu ho gitangaje nico kintu gitangaje kuko ntabwo nari bwa be married nabanje no kubihakana n'ubuse biti atoya titwebwe turakubona nk'umuntu noneho nzakubigisha inama bagenzi banjye ukoze imana bambwiye ati okay byaba byiza niba bagushimye mu cyo kintu wagikora gusa ntibyatinze haciye igihe cy'umwaka ngira ngo mwaka kuko nanimariye muri 2013 urumva ko haciye igihe gito mpita ndi Maria nyuma yo kwimikwa za cyane haraba pastor benshi twa tuganira wenda nuko madam wa Italiano ariko wenda bizatugarura dukora n'ikigano wenda muri gukumwe bakatubwira ati twebwe byatwari twaranze gushaka aba pasteli ati kuba bera twatuzi nyina muhamagaro wa gishumba kare muhamagaro ugoye ngo umuntu ngo nukwemera kuba umugaragu wabashinzwe ati tuzi yuko bezera pasteli rabantu baraho ngo babanyenza rabiki cyose ngo kuba mama pasteli bese nyine ngo babigoye ucyo gihe wenda maze kwimikirwa kwa pasteli wa uyimitswe fiance uwo mwa ugore muziranye ko mukunda nawe na ko muzabana cyangwa yaje nyuma y'umuhamagara icyo kibazo kiranjimije kukibajije kuko na nange bijya bintangaza ibintu by'Imana zira z'Imana ziratangaje umufasha wanje cyangwa se umudamu wanje tubanye ibyanjye nabyo nawe nibirebire kuko nige wamubatije Iyo wamubatije nige wamubatije rwose ariko mubatiza tutaramenyana nyuma kwa pasteri nuko ndamubatiza mu bandi benshi bari baraho ariko ntamuzi kandi ngira ngo nari mfite n'uburyo nabo ndiho ndareba mvuga ati bavamo umuntu ariko murabona rero ntiyararimo nuko nza gusenga Imana inyemeza ko bari atari bo nuko mfata igihe cyo kugumana none se ninde sinzi ukuntu naje kumenyana na murumuna we nuko murumuna we turamenyana aza kumumpresenta tuyu ni mukuru wanjye biki biva birekeraho noneho ntangira kumugira umutwaro ariko nk'umushumba we ntangira kumugira umutwaro w'umushumba we akajya mpibyifuzo nkamusengera nyuma nibwo rero byaje kuba Imana intungira gatujya ati n'uyu ati ndafama ndakura gute mu mwana wanjye nshire mu mugore ndakura gute mu muntu w'umukristo wa numva ntanjya ntanga mbanza kubyanga ndavuga ntago bishoboka nyuma rero nza kubona ibimenyetso bifatika kimwe mu bimenyetso bifatika mperaho ngira n'inama n'abantu bagenzi banjye baduteza amatwi hari igihe abantu bagendera ku kwerekwa gusa ngo Imana yamumbwiye cyangwa se yamunyeretse ariko ntibareba urukundo numvisha urukundo rudasanzwe kuri we rudasanzwe rurenze iby'umwana rurenze iby'umuntu wabatije urwo rukundo ruhagaciro nicyo kimenyetso cyatumye mfata icyemezo ngo batuye nguyu numva nkunze kuruta abo narebaga uyu muntu icya kabiri narebye imico yabasha kumfasha mu murimo ko narebye umufasha nkunda ariko ushobora no kumfasha mu kazi k'Imana wabundi nzasobanura ururimi rwa gipastor akarwumva mbona neza arabyumva ndetse no kundusha kuko hari ibibazo namubazaga by'ubwenge byatumaga mbona icyo nshaka muri we mfata icyemezo turabana ntabwo iya kugoye wenda avuga ati se kuba mama pasteli gushaka aba pasteli byabaye yabanje kugira ikibazo cyo kubyakira kuko urumva ko narise aravuga ati ntabwo bishoboka kuko nawe yambwiraga abandi bantu nka papa we akambwira ati kanaka ruho aranshakisha ngira inama nka papa urumva rero guhita papa atangira kuvuga ati noneho bari abareke fatage byamubereye ikibazo muha umwanya we burya ni byiza guha umuntu amahoro ye ukamuha umwanya ndambwira sinihuta ikintu bitekerezeho kandi by'Imana ntibistresa niba wumva udafite amahoro banza utuze mu gihe gihagije aza kumbwira ati noneho ndumva nakwemerera kuko ndagukunda cyaje kunzamo kandi ndumva ibyo wagambiriye nanjye ndabishigikiye nuko dufata icyemezo mu kwa karindwi turabana mu kwa karindwi kwa 2013 ubu dufitanye abana babiri muhungu n'umukobwa urumva ko ni Imana yaduhaye umugisha ihabwa icyubahiro hari ukuntu umuntu wende yagiye nko gushaka batekereza urugo rwa rwifuza cyangwa uwo bagiye gushakana amwifuza avuga ati ndumva nshaka umugore mure uzajya wubaha abashyitsi ndumva nshaka umugore uzajya unyubaha ndumva nshaka umugore uzamfasha umurimo w'Imana tukinjirana muri iyi ministeri ivuga butumwa neza uko watekerezaga umufasha wawe niko byakubereye
ni ibintu bitatu nari nasabye ku mufasha wanjye. Icya mbere nari nasabye umufasha tudahuje umuhamagaro. Tudahuje umuhamagaro n'uvuga ngo utari pasteri kugira ngo nibura tubashe kubalansa urugo. Kuko ntakunaye kujya mu giterane. Nawe mwambwiye ngo nanjye bantu mbiye mu Mutara cyangwa se hanze mu kindi gihugu ubwo abana ngira ngo urabyumva ntago baba bafite ubasigaranye. Nsaba umuntu ufite undi muhamagaro kuko ntago abantu bose bahamagara kuba pasteri. Kai nta muntu urimo viduwamo. Hari ikintu kikurimo. Ndavuga nkeneye umugore ukunda abantu. Kugira ngo urugo rwanjye n'abantu baruzamo baza abakozi Imana murabazi buri muntu wese yisanzura kwa pasteri. Nuko ubwo rero ndavuga rero uyu nkeneye umuntu nibura uzita ku bantu kandi ufite umutima w'urukundo wakira abantu bose ukunda umurimo w'Imana. Icyo narakibonye muri we kandi nkibona mbere tukira abafiance. Iki aba bantu twumva bajye bakireba mujya igihe cya fiance ni igihe cyo kureba, ntabwo ari igihe cyo guhumiriza, ni igihe cyo gusuzuma kuko ibyinshi Imana ibizana muri icyo gihe ikubuza cyangwa ikwemerera. Ubwo rero nabibonye mbere ndavuga uyu muntu byanze bikunze biragira. Icya kabiri ni umuntu udakunda ibintu. Nari navuze Imana fasha umuntu udakunda ibintu kuko iyo umugore akunda ibintu agendana n'ibihe iyo mubifite aragukunda, iyo mwabibuze urabyumva arakwanga cyakajya kubishaka ahandi. Nkeneye umuntu rero ubuzima bwose yabubamo ya buzima bw'icyubahiro akamenya ukuntu ajera icyubahiro kuko n'icyubahiro nacyo ni ikibazo. Iyo utazi gestion y'icyubahiro hari ukuntu kikurimbura cyangwa ukumva ko abantu bose nta gaciro bafite kuko wenda ubarusha icyubahiro. Nkenera umugore noneho ujera icyo cyubahiro kandi abonye umuntu azamuka nkabona n'umuntu amanuka. Ndavuga rero nkeneye umugore uzabalansa ibyo bihe byose ku buryo azabasha kugira. Icyanyuma umugore ukunda Imana kandi agakunda Imana ye atari Imana ya pastor. Abadamu benshi usanga bagendera ku Mana z'abatware babo. Ntaba nta musenge yumve ko bibaho. Nkeneye umugore ushobora gufata iminsi ye akiriza agashaka Imana tutabisezeranye, nkabonya yipfunyitse ahantu ashaka Imana, nkakunda Bibiliya, agakunda ijambo ry'Imana, uwo ndamukeneye. Mbona ibyo bintu bitatu biraje ndavuga Mana uyu sinshobora kumucikwa tu. Rwose niko namusanze n'ubu niko tubanye. Ibibazo ntibibura kuko ntabwo ari paradizo. Ibibo byumve ibibazo ntibibura, ariko iyo bishigatsiwe n'ikintu wasabye Imana kandi ukakibona, izo ni karite zigufasha kwihanganira defo zitandukanye. Wenda pastor tutarava kuri iki cyurushako, reka mpite kinyinjiza mu kibazo kindi. Muri iyi minsi mu muryango nyarwanda cyangwa mu madini n'amatorero kuko n'abatandukana haba harimo n'abakristo bari mu nsengero ahantu hatandukanye, ubwiyongere bwa za divorce bukomeza kuba bwinshi, ubona biterwa n'iki? Ni umuti wabo uwuhe? Avi yawe kuri icyo ngicyo mu mboni zawe ubibona gute? Ubundi umuti wa divorce ni ukumenya Imana. Icyo ni ikintu cya mbere, ni ukumenya Imana kuko iyo umenya Imana umenya ijambo ryayo. Ni iki Imana ivuga ku bashakanye? Icya kabiri ni ukwimenya. Kwimenya mvuga ni ukumenya ngo ndi umuntu ndakosa kandi na mugenzi wanjye nawe mbanye nawe ni umuntu. Icya nyuma gikomeye ni ukwirinda expectation cyangwa se ibintu wiringiye kubona mu muntu by'ibitangaza. Urumva ari ukuntu umuntu ashaka umugore cyangwa umugabo afite amatsiko atari yo. Tuzabyarana, tuzabana nk'umugore n'umugabo, yagira ikindi kintu akora kitari mu byo wateganyije, ugasanga umwanzuro ufashe ni ugutandukana nawe. Mpereye ku cy'Imana, ijambo ry'Imana ntabwo ryemera divorce, ryemera ko abantu bakwiriye kubana akaramata. Icya kabiri navuze cy'umuntu sinibwira ko icyamenye nemera ko divorce ni échec umuntu abagize mu buzima kuko si cyo yateganyaga, ariko nkemera ko uriya muntu ugiye gutandukana nawe ugashaka undi mushyashya, ngira ngo nta kintu gihindutse, bose ni abantu washatse uriya mushyashya, gusa ikirimo ni uko akiri mushya aracyari mucya, ariko nimarana igihe azamera nka wa wundi ndetse ashobora no kumurusha. Uzasanga warirukanye umugore umujije kugugu ni gufa ukabusimbuza urimo iriko byakabaye. Exactly, nibyo kuko byakabaye. Noneho ugasanga afite, noneho nkavuga nti ibyiza ni ukureba karite mu muntu akaba ariyo ha gaciro cyane, ko nta muntu n'umwe mu buzima ubura karite nawe, ahubwo wowe unanirwa kuyibona no kuyiha agaciro. Ikindi ni ukwihangana. Ikindi gikomeye ni ukuganira.
burya ikintu gituma abantu n'ibintu bitutumba bikaba bibi nuko abyihererana cyane cyane abadamu abadamu buriya barabika hari ukuntu abika burya umudamu wafashe decision ntago aba yitangiye uwo mwanya biba bimaze igihe abibika abibika bimututumbamo ejo ukazumva ngo yakoze ikintu kitari cyiza ariko atari ibintu byakukanya ni ngombwa kugira umuntu wikonfiyaho ukaganira nawe w'umujyanama muzima ushobora kugufasha guhandoringa iyo situation cyangwa icyo kibazo kigakemuka ubusa nk'umusore cyangwa umukobwa waba uri kureba iki kiganiro turi kugirana na Pastor Christian akaba yumva yifuza kuzashaka akagira urugo rwiza akakugisha inama ati Pastor nakora iki nkiri umusore nkiri urubyiruko kugira ngo nzabake mpirwe n'urushako wamugiriye inama icya mbere ni ugushaka nyiri urugo mukuru niwe Kristo ijambo ry'Imana ravuga ngo iyo Imana itubaka abubaka bose ngo bubakire ubusa nta kintu buriya nanze mu buzima mbere yo gushaka nanze kubakira ubusa guhamagara abantu mukajya muri reception bakatwerera ariko ngo urimo kubakira ubusa hari amafaranga abantu baguhaye hari umwanya watanze hari nabo bana bazavuka bakazabaho badafite nyina gushaka umwubatsi mukuru ariwe Kristo Bibiliya yavuga ngo niryo buye niwe buye ryanzwe n'abubatsi ryahindutse rikomeza imfuruka icya kabiri kumenya icyo ushaka ariko kumenya icyo ushaka ukakigeranya n'ubushake bw'Imana ni ikintu gikomeye kuko iyo tuvuze gukumenya icyo ushaka abakobwa cyangwa abasore barasimbuka ati wow ati pastor arabwiriza neza cyane kugira ndashaka umugabo wo muri Canada cyangwa ndashaka umugabo ufite amafaranga ndashaka umugabo cyangwa umugore ufite ibyo ari byo bise bavuga by'abakobwa biraho by'amafuti kuko si byo giye impa gaciro cyane kuko umuntu si ikimuriho umuntu ni ikimurimo kuko ibyo byose utekereza ko byaba ari byo byakubera byiza si bibi Imana yabiguha umugore uteye nk'uko ubishaka si bibi ariko igikomeye ni ikimurimo ni muntu ki kuko umufasha n'umugore baratandukanye umuntu wese yaba umugore kuko ashobora gutwita cyangwa se akabyara ariko umufasha ni ikindi kintu umufasha ni karakta hari ikintu kimubamo gituma ushakisha bibiri avuga ngo umuntu yashatse yabonye ubutunzi mu karima bituma ajya kugurisha ibyo yarafite byose kugira ngo agure ka karima rero niba hari ubutunzi umubonamo abari bwuha agaciro menya icyo ushaka mu muntu ni nabwo bizakorohera kugisengera ikindi cya nyuma hari igihe abantu bajya mu rukundo ntibarebe iby'Imana irimo kubereka cyane cyane abafiance cyangwa se abantu bakundana hari igihe umugabo cyangwa umukobwa tutanga urugero ku mugabo aza akakubwira nabi muri fiancaye wowe ukabyorosaho haleluya ndamukunda cyane hari n'igihe gukubita muri fiancaye ntugire ngo ibyo gukubitiye aho azabihinduka impeta yagiyemo bamaso kuko iyo usenze Imana ivugana nawe ishobora kutavugana nawe nkanjye ariko ikavugana nawe nkawe ikakwereka ibimenyetso bikwereka yuko uwo muntu atari we cyangwa ari we ibyo bimenyetso byaramfashije cyane mu gushaka kwanjye ko nari mfite abo ndeba n'uwo turi kumwe uyu munsi nkagenda ndeba nka kompara singendere mu rukundo cyane mvuge ngo uyu ndamukunda cyane kuruta uyu aho nkagendera muri future yanjye nkagendera mu bana nzabyara nkaba bikatuma nirengagiza amasantima y'uyu munsi kuko kenshi urukundo usanga ari amasantima nkirengagiza santima z'uyu munsi nkazicecekesha kugira ngo ndebe ko nzagira future ejo hazaza hanjye heza ifo kureba wa mukobwa we reba ati uyu muntu tumaranye imyaka ibiri ni gute abanye na famiye yanjye ni gute abanye n'abavandimwe banjye ni gute abanye n'ubuzima bwanjye ni gute ese iyo mukoshereje ni gute asaba imbabazi ese iyo yahembwe ni gute dusangira ubuzima aramisha urumva ibyo byose tutunze rwose turebe apana vuga ngo yango naratubonye ariko ndamukunda hari wambwiye hari twaganira ramwe ngo pastor ibyo byose uvuga ndabibona nta nubwo ari umuntu mwiza pe ariko ndamukunda nenda gupfa urenda gupfa ariko aho kugira ngo upfe arazibona ngo aramukunda ndamwe ariko kugira ngo upfe ejo wapfa none niko namubwiye emera upfe nonaha kuko nupfe ejo uzapfa ejo muri batatu cyangwa muri bane ubwo navugaga abana cyangwa se n'izina bashobora no kutabyara ariko izina ntabwo ukiri umukobwa witwa umugore ifo rero bavandimwe murebe kuko dufite Imana ivuga dufite Imana yerekana dufite Imana ihishura urakoze pastor mu muhamagaro wo gukorera Imana ntabwo ibintu bigenda ijana ku ijana nk'uko umuntu aba abye expectinga cyangwa ababyifuza nibiki byaba byarakugoye muri uyu muhamagaro wo gukorera kibazo gikomeye cyane icya mbere cyangoye
kigora ngira ngo naba simbizi niba nabandi nuburyo satani ahinyura iby'Imana avonye nawe akoresheje ibyanone rimo kunyuramo hari ukuntu ibintu tunyuramo bihabana cyane n'iby'Imana yakubwiye bigahabana pe bigahabana mu buryo bugaragara icyo cyaranguye cyane kubihuza kuko hari igihe usanga iby'Imana yambwiraga bitandukanye nibyo nagize nange namura twabigana n'umufasha twese ugasanga biratandukanye Imana yakubwira ngo uzabiki ariko none yaba ari kubana ukabona bitandukanye n'ibyo Imana ikubwira yaba ari imibereho isanzwe icyo ni icyambere wenda utaravuga icya kabiri umukristo noneho wowe uri pasiteri urabishobora ukarwana nabyo ukavuga ati ibyo Imana yambwiye na nibyo ngikunyuramo ndi kubona bisa n'ibihabanye noneho umukristo se we uri muri iki gihe uri kureba iki kiganiro uri mu gihe cyo kubona ko imvugo y'Imana itandukanye n'ibyo ari kunyuramo ubu yabigenza namukomeza mubwira nti yavuganye nawe ifite imbaraga kuruta ibyo urimo kunyuramo icyakabiri namubwira nti nubwo itagaragara ariko irahari dufite imana ndayikunda dufite imana itagaragara ariko ikora ibigaragara tukagira n'imana idafatika mu buryo bwo kuvuga ngo nkuko ufashe iyo mikro ariko ikora ibintu abantu bafata bakafataho hari ibintu imana ikora bifatika ikindi namubwira kurinda cyane ibyo yumva kuko ibyo wumva byose urabyizera bibiliya ivuga ngo kwizera kuzanwa no kumva kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo bivuga ngo rinda ibyo wumva kuko niba ari iby'Imana uzakomera utegereze ya Mana yavuganye nawe ariko niba ari iby'abantu bazakubwira realite y'ubuzima urugero bazakubwira ati twagupimye miyo ndwara kandi abarwara bene iyo barapfa ufite ingero zitandukanye z'abagiye ushyingura icyo gihe uteze amatwi uwo muntu cyane uzizera kuko kwizera kuzanwa no kumva abantu bazavuga ati ko si nawe kuko urabona uziga ese n'uwiga uzereka nde ko uri imfubyi n'urugero n'ubyizera uzabona ko kuko ejo hazazawe ntacyo uri cyo ukwiriye kwipfira niyo mpamvu benshi bajya mu bintu bitandukanye ibyaha bitandukanye ibiyobyabwenge burya abayabuze uwatega amatwi muzima umubwira icy'Imana imubwira cyo kuruta icyo situasiyo imubwira birinde uwo baha amatwi wa mukobwa wa musore we rinda umuntu uha amatwi yawe kuko uriya uha amatwi yawe ntabwo bitakara nta jambo na rimwe rihera uko ubyumva urabyizera uko ubyizera birarema lifestyle yawe yo kubaho birarema uburyo ubayeho abantu babayeho tuvugisha ukuri bitewe n'ibyo bagiye bumva mu buzima burya ubuzima bwawe uko umeze kose birategwa n'ibyo wagiye uha amatwi byakugize ukuri uyu munsi kuko umuntu w'imbere burya arakomeye niwe utegeka uw'inyuma iyo bakubwiye ijambo ribi riragenda wa muntu w'imbere akaryizera yaryizera agategeka uw'inyuma ati genda nk'umukene nyine ko bakubwiye ko ntacyo uzageraho genda ku ishuri ariko ntuzatsinda genda ushake ariko nk'uko mwene wanyu yasenye niko nawe uzasenya ugasanga umuntu akoze ubukwe bwiza ariko mu mutwe harimo ngo nzasenya hari nabo mu mutwe harimo ngo baranduze hari unabwetse kutarongoga baranzinze nindo yakubwiye hari umuntu wabimbwiye kandi mboni imenyeso ya ngabenga yes arabenga kubera ntazi ko ariyo mpamvu kubenga we bamubahaye message bamuhaye information ni ikintu gikomeye muvandimwe bamwemfominze yuko baramuzinze hari agakecuru kakuzinze batwaye umwenda ndabyizera bishobora kubaho ariko sinshobora kubitindaho niba hari uzinga hari n'uzingura niba hari uroga hari urogora uwo niwe ngomba gushira kwikonsantara kumwizera ariwe Kristo Yesu ari ugasanga umuntu yabaye muri ubwo buzima kubera amagambo bamubwiye ugasanga imitekerereze kuko ijambo bakubwiye rihindura imitekerereze ugasanga imitekerereze yawe yarahindutse ufite ukundi kuntu utekereza mu buryo butari bwiza butuma n'Imana kugukora neza bigora kubera ukuntu utekereza icyo ni icya mbere ubu mu byakugoye nari ngihereyo mbaza iki kindi kibazo mwakomeza icya kabiri ni uburyo abantu babonamo abakozi b'Imana abantu babona abakozi b'Imana cyane cyane abapastori nk'abantu bashonje nk'abantu bashonje niyo ufite mesaje ugiye kumuha akagira ngo hari amafaranga umusaba urumva wabubwiriza akagira ngo ni inzara
ugasanga abantu bagufashe muri yo muri yo muri yo sense uretse n'ubukene ahubwo ni n'ubujije bazi ko abapastori ntibize abantu bati icyo uronka cyangwa kubi cyagiye kingura cyane kuburyo umuntu mu murembo kaba umufitiye message ariko akagusuzugura gasuzugura cyangwa se akufata icyo ntago nagutekezaga gutyo kukize narinzi kumeze nk'abandi binjije ninde wakwiye ko arinjije oya ari impamvu kandi nabayo muri ubuzima papa ari pasiteri urumva dukenye rero icyo kintu cyagiye kingura kuburyo ntangira gukorera imana narakirwanyije kuko numvaga ari spirit numvaga ari umwuka kandi burya ikintu kigwanyirizwa mu mwuka ndagisenye navuga nta wanje uzakena ntago nzakena ndumukire ntangira kwiyaturaho amagambo y'ubutsinzi ku buzima bwanjye kugira ngo avuge ko ntawe nari kujya kubwira abantu ngo mundebe neza oya nabantu baduteze amatwi ntukarwane n'abantu ntukarwane n'abantu ko ntago turwana amaraso n'umubiri ngo abantu mwagiye ntumuntekereza neza ariko oya njye nabikoreye mu mwuka ndasenga nsenya icyo kintu ngisenya kuri ye kuko nanjye nshobora gutekereza ntyo ngisenya kumufasha ngisenya no kubana banjye ndavuga nta mwana wanjye n'umwe uzabaho utazishimira ko yabyawe na papa w'umupasiteri kuko imana ndi umunyamugisha uri muri njye arakomeye kuruta uri mwisi Paulo ni wavuze ngo nzabamara ngimana yanyiza abamara ubukene bwanyu bwose ntangira kwatura amagambo nk'ayo meza y'ubutsinzi nizera ko yagize influence cyane mu buzima bwanjye kuko ndizera ko haraho imana ngejeje turashima imana bibiri ibyagoranye ibibiri nibyo ibindi niba bibyinshiraga mu buzima biba ari byinshi mu buzima ntabwo twabivuga byose tuba tuvuga iby'ingenzi bishobora gutuma uduteza amatwi ashobora kubyizera nawe akabikora akabona imana ubundi pastor ko Yesu ajya kujya mu ijuru yasize abwiye abigishwa be ndetse n'abandi bantu bazamwizera yuko umuntu uzamwizera azakoreshwa n'imana ibitangaza bikomeye ndetse byanaba ngombwa abantu bakarenza ibyo Yesu yakoze ariko ni ukubera icyo umuntu ukoreshwa n'Imana ibitangaza bikomeye abantu bakunda kuvuga akakorana n'izindi mbaraga akorana n'imyuka mibi akorana na Satani bimeze gutya nago ubona impamvu ibiteragura nyamara hari isezerano Yesu yavuze ko tumwe kumwizera bishobora guhesha umuntu ububasha bwo gukora nk'ibyo yakoraga ndetse akanabigenza icyambere ni imyumvire y'abantu kubera ko buriya imyuka umwuka w'idini ujya mu bantu iyo mvuga umwuka w'idini ndavuga imihango hari ukuntu idini ririma abantu kutizera imbaraga n'ibitangaza by'Imana kuburyo ntago byatangiriye none byatangiye no ku ngoma y'umwami wacu Yesu Kristo atangira gukora buriya Yesu ntago yagwanyijwe cyane n'abapagane yagwanyijwe n'idini ryari rihari ry'abafarisayo nibo batangiye kuvuga ngo uriya ni Belzebulu Belzebulu byarasobanurwa ngo ni umwami w'abadayimoni ngo babonye ibitangaza ko ibaze umuntu basanga aho umuntu akwagwa igicuri ntabwo ari umuntu yavanye mu ijungwa muzane baramuzi aramutse yamuzanye avuga ati ni ibintu avanye hano tutamuzi baramubona bamubonye yongeye gukira aho kugira ngo bamwizere bamwita umwami w'abadayimoni abo rero bafite uwo mwuka n'ubu baracyahari ndetse bazanahaba barwanye icyo kintu cy'umuntu uhagurutse gukorera imana icya kabiri ni imyuka yagiye igaragara igihe Mose yakuraga igitangaza abapfumu ba Farawo nabo bagakura igitangaza bamwe bavuga ati rero abo bapfumu wenda nibo batuma ibi bintu biba ntabwo ari imana icyanyuma rero nuko tutakwirengagiza yuko n'abaduteze amatwi babyumve yuko igihe cyose hari original na pirate irahabo pirate rero kenshi usanga ari ibanza nibanza ikanacumuza benshi kuko usanga umuntu yamwijeje ibintu ntibibaye aramusengeye nyuma y'igihe gito yarongeye ararwaye ibyo rero byagiye biniga cyane abahanuzi bazima bituma abahanuzi bazima banigwa kubera ko abantu bafite ibikomere by'ibintu bijejwe batabonye ariko ibyo ntibikuraho yuko abahamagoye n'Imana bahari izi nizo mpamvu eshatu izo mvuze zose nizo mpamvu numva ku ruhande rwanjye zagiye zituma abantu bajije ibintu mu buryo bw'inegative kubera ko kanaka yaraje nta kintu cyaba uyu nawe wadutse nawe rero nawe nuko ariko hari abazima bafite ububasha n'ubushobozi ariko gihe nkasoza mvuga nti kugira ngo ibyo byose tubyirinde turakoresha umuti Yesu yaduhaye buriya bibiliya ni nziza Yesu yaduhaye umuti w'ikibazo cyose yaravuze ngo bene abo muzabamenyera ku mbuto zabo icya kabiri aduha imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana aravuga ngo ubuhanuzi bwose mwemerewe cyangwa se ibitangaza byose mubona mwemerewe kubisuzumisha ijambo niba uwo muntu ukoresha ibyo bitangaza aha agaciro ijambo agendera mu ijambo uwo muntu n'umuhanuzi n'umukozi w'Imana Imana yohereje ariko niba agoreka ijambo
tubaza kugira ikibazo cyo kugureka ijambo kw'abantu uvumura umuntu wagoretse ijambo iyo nawe urize ariko utarizi ugendera ko ariko ubuhanuzi bwose budashingiye ku ijambo ni ibinyoma none nkavuga nti wowe utazi kubisuzuma no kuyimenya wabimenye ute nakugira inama iyo bibiliya ufite iyo jambo ufite n'ubuhanuzi bwawe n'ubuntu ukeneshema ngo ntangire impure bya yamagambo nyakuvugiwe ushura kuyivugaho kuko wewe uvuga ati sinza bari hanze uko bizagenda niba urwayo ugafata ijambo ukatura mu izina rya Yesu Kristo sinzapfanzarama ayo magambo uyaturaho ni ibitangaza n'ubuhanuzi buza kugiraho ingaruka nicyo mbwira abantu cyane yuko iki gitabo niyo buhanuzi bukomeye ushora kwizera uri wenyine ukakira igitangaza nta wugusengeye Imani bamugisha cyane bakunzi b'Ibyokamana TV uyu ni Pastor Shema turimo tugenda tuganira ejo bundi twababonye muri mu bikorwa byo gufasha abatishoboye muri ministeri ira ministeri harya yitwa ngo ikindi cyashya ni bashobora kwa namwe mu yikuri yego nitwe tuyikuriye ni ministeri Imana yashyize ku mutima wanjye kuyitangiza yitwa Life Transformation Ministry iyo ni ministeri rero Imana yashyize ku mutima wanjye maze kubona ko abantu intambara bagira iri mu mitekerereze cyane ijambo ryo riravuga ngo uko umuntu atekereza ni kwari Imana imishurira kwigisha abantu guhindura imitekerereze inzanira ijambo rivuga ngo nimpindura imitekerereze Imana izampindurira imibereho kuko imibereho myinshi inizwe atari uko udasenga atari uko utiriza ahubwo ari uko ari ukuntu utekereza nza kuhura n'abantu barenze umwe buri wese akubwira ati ndi gutya ukundi birategwa nuko kanaka atamfashije ukundi birategwa nuko ntafite umuryango ukundi birategwa nuko umugabo wanjye ntakazi afite ariko nza gusanga uko umuntu ari guhera hejuru kugeza hasi ni imitekereze ye uri ingaruka z'uko utekereza kandi n'ejo hazaza hihishe mu buryo utekereza ntabwo ari ibintu bizaza par accident ntabwo ari ibintu bizaza par miracle ahubwo hindura imitekerereze uzabuhinduye future yawe ejo nibwo rero natangiye kwegeranya abantu mbabwira kuyerekwa Imana yampaye ariko bigamije kuvuga ubutumwa guhindura imitekerereze y'abantu ibikorwa twibandamo cyane ni kuba bya social dusura barwayi turemera abantu bakenye bigeneye n'ubushobozi bwacu of course ntabwo twebwe twizera ko dutegereza akimuhana aho turabanza tukareba icyo dufite ubwo rero tugagiteranya tugishira hafi kuhamada tugasura abarwayi tugasura abagororwa tugasura n'ubwacu niba hari mugenzi wacu wenda ufite ikibazo kidasanzwe tukamusura tukagicyo dukora ariko cyane nyuma yo gusura nkafata umwanya wo kwigisha abo bantu cyangwa uwo muntu twagiye gusura kugira ngo ahinduke mu mitekerereze atangiye gutekereza kwa rumwana niyo mpamvu twayise life transformation harimo ikintu cya transformation nuhindura imitekerereze Imana izaguhindura imibereho bibiliya ivuga ngo ndabinginga kubwo imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera kandi ntimwishushanye nabikigiye ahubwo muhinduke rwose mugize imitekerereze mishya ngo rero uvuga ngo mu guhinduka harimo ubutsinzi kuko hari igihe umuntu asenga ariko agasengana imitekerereze itari myiza hari gimina avuga ubutumwa ariko akavuga ubutumwa afite imitekerereze itari myiza ibyo rero bigatuma ubwa buzima bwa wa muntu buhora buri muri bya bibazo akibaze why kubera iki ko nsenga ariko twaje gusanga uretse no mu gusenga gusa no gukora akazi gasanzwe ugasanga umuntu ntatera imbere kubera imitekerereze ye cyangwa se naho agiye gukora baramwirukanye kubera imitekerereze ye cyangwa se nawe ubwe akisuzugura kubera imitekerereze ye ugasanga rero ni ngoma ko abantu bigishwa kuko iyo umuntu yigishijwe abasha gukora neza ni muri urwo rwego rwo twatangije iyo groupe yitwa gutyo Life Transformation tumaze hafi imyaka igeze muri ibiri niba ntibeshya ngo itatu dukora ibikorwa bimeze bityo Yesu abaho umugisha intumwa y'Imana Apotre Gitwaza n'umuvuga butumwa ugeze ku rwego rwo kugura urusengero rwa miliyoni 8 z'amadolari niyo shusho bitanga kwivuga butumwa muri rusange nka wabyakiriye gute kumva iyo nkuru nyine ku mukozi w'Imana w'umunyarwanda ugeze ku rwego narishimye bikomeye bikomeye cyane kubera impamvu ebyiri nkunda kugira impamvu ebyiri eshatu iya mbere nuko ifeza niza hafi nibyo uwiteka kandi Apotre ngira ngo akorera Imana
ibyo rero byanyeretse yuko niba imana iriho igomba kugororera abayikorera eh ahubwo yaguze bike ndamwifuriza kuko ibyo mwifuriza birangarukaho kuko umurimo numwe yabayoguraga nibirenze kuko ntabwo ari ibye ahubwo nibyo kwagura ubwami bw'Imana umuntu w'Imana ntabwo ari usengera ahantu habi ibyo ni imitekereze nanone turwanya ya kera asengera ahantu heza agomba kugira kandi twizera Imana ikonekta ikora amakonexion iguhuje n'abantu nkabo rero bafite ibintu bagezeho byiza bakemera ku kubigushira amaboko cyaje uko byagenze kose ni byiza n'amahoro icya kabiri Imana iha umuntu Bibiliya iravuga ngo ngihe umubibyi imbuto uzi icyo bivuga ntishobora kuguha imbuto utari umubibyi Apotre Gitwaza ni umubibyi kuko biragaragara iyo umuntu abiba urabibona ukuntu agenda asarura niyo umuntu ari umunebwe bigusaba kujya kwerekwa urabibona ko ari umunebwe ko ntacyageraho mu mwuka urabona ni umugabo ufite impact mu bantu kandi barenze umwe yumvuga barenze umwe n'abarenze abayoboye rero ni umubibyi urwo ruzenyo ndarufata nk'imbuto Imana yamuhaye imbuto kandi mpamya yuko atazayipfusha ubusa muri biriya bihugu ibyo rero ndagira ngo mbibabwiye n'abandi Imana ishimwe turanezerewe ubwo ndavuga ku giti cyanjye sinzi hari abantu bagira amashyari ntazi ahaturuka ariko naranezerewe cyane ndishima rero Imana ikomeze imuhe imbuto yo kubiba n'abandi babibye bose twese nanjye nisengera Imana yaba yadufashaga ikaduha iyo mbuto tukayibiba mu bandi bantu ubwami bw'Imana bukagu kuko bura n'ubwami ntabwo ari urusengero ntabwo ari Zion Temple n'ubwami ubwami bw'Imana bwagutse nanjye nagutse niba yariguze nanjye nariguze kuko twese dufatanyije ku mugozi umwe okay umuntu icyamubayemo gishobora kuzagira igihe kikamuvamo ariko icyo yabayemo kijya muri seveye ntabwo kijya gisibangana wigeze uba umwe mu bashumba bitororo ri muri Gospel Church Rwanda ryariyowe n'umushumba Bishop Rugagi Inosa ubu ngubu utakibarizwa hano mu Rwanda nyine wakomereje ivuga butumwa hariya mu bihugu bindi nyuma yuko agiye cyangwa nyuma yuko nyine avuye mu Rwanda abakristo baraburanye baratatanye babuzaho basengera kimwe n'ahandi hose wende ibyo ngibyo si ikibazo byagiye biterwa n'ibibazo bya strictire leta y'u Rwanda yireberera abantu iba yarashyizeho nyine kavuga ati y'urusengero ngo bakwa rwujuje ibingibi ibyo ntabwo nshaka kubitindamo byarakozwe kandi byakosoye ibintu byinshi ariko nk'umuntu wakoranye na Bishop Rugagi Inosa ubonire icyo muvuga numukozi w'Imana kuko jewe ntabwo nkunda kuvuga ibintu biri positive umbabarire rwose nkunda kuvuga ibintu biri positive kuko nzi ko bitanga ubuzima n'umukozi w'Imana kandi ntabwo nari kwemera gukorana nawe atari umukozi w'Imana kandi byabaye byaba kuri bose sinavuze ngo byaba kuri bose byabaye kuri bose ntabwo ari special ema kuri twe cyo giye naba mbeshye ko byabaye kuri twe abantu benshi kandi byose nkuko wabivuze hari igihe biza biri mu nyungu nziza kuko hari igihe Imana yohereza ikintu wowe ukakibona mu buryo buri negative iki kintu cyabaye ndasaba abantu be kukibona mu buryo buri negative ahubwo ni mu buryo bwiza kuko Imana yacu igomba kuba ahantu heza kandi igomba kuyifite ibyangombwa byose ibintu biri ku murongo rero byabaye byiza hanyuma ku cyerekeye rero abakristo ntabwo ari abacu n'abimana ko ntitwabapfiriye umwami Yesu ni wabapfiriye ariko wenda pastor utararengaho ngaho hari umuntu atse kumbaza icyo kibazo arabaza atariko ati wenda n'urugero nk'umuntu wari uhari ahantu wenda ashumbye nk'itororo cyangwa afite ikintu ahagarariye gikomeye cyane cyane mu bintu by'Imana noneho yabura cyangwa yagenda cyangwa yahava icyo kintu kigeta gisenyuka kandi cyari gikomeye ni ukuvuga abone uranga itororo ry'Imana ryubatse ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntabwo yarishobora none niba itororo ryari rihari umuntu hari yari ihagarariye yagenda naryo rigahita ribura buriya abakristo batoya b'abana wenda mu mwuka ariko abivuga cyangwa batarakura cyane ntibashobora gutekereza yuko iryo torero rishobora kuba ryari ryubatse ku muntu kurusha uko ryari ryubatse ku rutare ubwo tugendeye kuri icyo gihe shuwa ibyo byombi birashoboka rishobora itororo rishobora kuryubaka ukaryubaka ku rutare urutare ndaruvuga gato icyo cyangwa ukaryubakaho
rero ibyo bibaho hari abantu buba ku bwami bw'Imana bibwira ko buba ku bwami bw'Imana nyamara buba ku bwami bwabo icyo uracyumvise eh umuntu agagara imbere y'abantu yivugaho yitangaho urugero avuga aho yagiye avuga ibyo ashoboye n'ibyo adashoboye nyuma kaza gusaba abantu kwakira Kristo nge njyamazeza nkabavuga ati niba wavuze ubuzima bwawe kucyusoza bavuga ngo wakire Kristo wabimenye wababwiye ngo umuntore munyakire kuko ni ni ngombwa ko abantu bavuga Kristo iyo rero wigishije abantu Kristo uburimo kubaka ku rutare ubarangira Kristo kuko Kristo yigeze kubaza abantu ngo bahanze banyita nde yarazi ko ari Kristo ati ntabwo uri Kristo rwose witwa Shema witwa ubwo ndavuga amazina yacu ko Eliya ntitumuzi yitwa Shema witwa runaka abo bose ntashatse kuvuga amazina aratanga ati none se mwege munyita nde Petro nuhagurutse niho haje iryo jambo bavuze ngo nzakubaka ku rutare aravuga ngo ntabwo uri Shema nimo kuvuga ngo ntabwo uri Shema ntabwo uri runaka wowe kuko Shema afite weaknesses afite kamerezi ntabwo uri we nabanye na Shema ndamuse ntabwo uri Shema ahubwo uri Kristo mwana w'Imana nzima ihoraho Yesu aratangira ati rero ntabwo ari wowe Peter kuko nawe umeze nka Shema si inyama n'amaraso ahubwo ni Data rero nanjye nzubaka itorero ryanjye ku rutare urwo rutare ni uruhehe nicyo nshaka kubaza pastor babarira aho hantu nushaka ko watinde ariko hasobanure yundi yavuze ngo nzubaka itorero ryanjye hari abavuga ngo yarwubatse kuri kiliziya runaka yubatse kuguhishurwa Petero yagize wacyumvise kuko yarambwiye ngo ntabwo ari wowe no guhishurwa ufite su kwawe ni Data ibyo rero Data guhaye nibyo ngiye kubakaho nzubaka kuri uko guhishurirwa abavuga bamwe benshi rero baribeshya bakagira ngo Yesu yabwiye Petero kazubaka itorero kuri we aho niho bitwereka yuko abantu bagomba kumenya itorero ni iki itorero si inyubako cyakoze inyubako abantu bayiteraniramo itorero si pasta cyakoze pasta yayobora itorero itorero ni cy'abantu bahishuriye kuri Kristo iyo niyo church iyo ro ntifungwa ni mobile ni mobile yo wahishuriye Kristo no mu mwobo murabana rero abakozi b'Imana bakwiye kurekeraho ntabwo mvuze bose bamwe bakwirekire kurekeraho kwigisha abantu bo kwivuga birashaka kuvuga ngo hari igihe wigisha umuntu yuko adahari atakiri udahari atakiri indwara udahari atatera imbere ndetse yuko ari nayo wenyine uhari nubona igitangaza ushakeje ntujye gushaka undi mukozi w'Imana wenda ngo ugire ibintu umuganiriza uyerekaje ntujya gusenga tujyane narababaye nigeze kujya gusenga ahantu nakantu gato gaciyemo njya gusengana n'umuntu ngiye kubona mbona abandi bantu baje gusenga bazu n'umunatse kucyuriya azanye n'abari abantu bose atireka tumuhamagare turamuhamagara n'ose kucyibazanwe n'abari batatu bose bane ati bari abantu n'abahanuzi bariya rero tutari kumwe sinasenga ndababara ndavuga ye ati rwose bari abantu turasenga yego tugasoza bambwiye ntabwo wakwizana bashwi kuko ambwira ijambo ryambabaje ngo bari abagira Imana ivuga se abagira Imana itavuga nabaye ubu kuko kweri hari abantu bagenda n'Imana y'ikiragi ahubwo nukuri izi mpuguro bakunze ibyo bakamana TV mwafashe kwizera kwanyu mugakubaka ku bantu aho kukubaka ku Mana nimwe muri kubwirwa mwumve hari abantu ufite imyumvire kuko ugasanga mpagaze umwanya cyangwa se pasiteri wawe ahagaze umwanya yigisha ijambo ry'Imana s'il vous plait ryiza ari ugasoza uvuga ngo ntacyo numvise Imana imaze isaha ivuga kubera ko byabaye nka virusi byabaye nka karande abashaka ikindi kirongeraho roi ivuze icyo atafushye uyu munsi twagenderewe Uwiteka ari hamwe natwe twamaze isaha yose twiga ijambo ariko twamaze umunota Imana ivugana natwe mvuga ngo pasiteri wabwirizaga buriya avugaga ibigambo ibyo rero ntabwo ari byiza kuko uba urimo guhinyura ibivugwa by'Imana ubuhanuzi bukomeye ni ijambo ry'Imana icyo rero nicyo cyatumye bamwe babafata nk'Imana iyo wa muntu rero adahari ntushobora gusenga ntushobora kujya ku musozi kwiherera yewe mu rusengero niba adahari urabimenya Pastor Shema arahari ntabwo ahari habyirije James
muzambire inama nuka ku kibuga avuye hanze nzaza ibyo ntabwo ari byo ariko hakabaho ikindi kintu cyo kiri positive cyiza kidakorwa na pasteli cyangwa se ngo gikorwe na runaka ahubwo gikorwa n'Imana nuvuga ngo iyo umuntu wose ari umuyobozi w'abantu tuvugisha ukuri hari ukuntu wamukunda urwo rukundo ntabwo ari rwo to turabuza abavandimwe hari ukuntu umuntu akunda pasteli we atari uko amuramya oya ariko bene uwo muntu niyadahara araboneka ariko mutima ukumva gusa wikundi ya pasteli wawe bimeze ngo n'uburenganzira bwose ibyo sibyo to turavuga babyumve neza turavuga kuramya kugera ku rwego adahari utaboneka ego kugera ku rwego atavuze wumva imana itavuze kugera ku rwego utesha agaciro abandi bose kumva ko niwe wenyine alpha omega niwe wahamagawe no ufite iryo jambo n'uwo mwanya ni Kristo wenyine twese nta muntu ufite iryo mwanya mu mutima wawe Kristo ni ugomba kugira uwo mwanya ukumva ko Kristo niba yavuze uzi ko abantu bagera ku rwego bakubaha abapastori babo kuruta abagabo babo icyo cyo kuvuga umutware wawe yavuga ikintu urimo dayimoni urimo dayimoni pasteli soko yabivuze ngo ro pasteli ntabwo akiri pasteli kuko atangiye gusenya urugo noneho atangiye gusenya urugo ibyo ntabwo ari byiza kandi uruhare so wa pasteli uruhare n'urugo umugore wamufashe nk'Imana ntabwo ari byo nge nkunda kuvuga ngo umushumba ukomeye wa mbere n'umugabo wawe n'umugabo wawe rwose kuko wowe mumenyanye mwamenyanye kera niwe ukumenya warwaye utitira pasteli ntabwo urumva ko ni byiza kimwe n'umugore niba uri umupastori hagacira umugore wawe niba uri umuvuga butuma hagacira umugore wawe kuko niwe mubana ibihe byose okay uranyihangana ntabwo nari nabwo mu bikiganiro naje gukora naje kubaza kuri bishop ariko kaba kanyuzemo nyine burya warahabaye ariko wenda reka tumuveho wenda tukomeze n'ikiganiro ariko uko Yesu wabanye nabigishwa be hari ukuntu wa umuntu yagira abigishwa yakababaza cyangwa yababazaga ati Yesu mu muzi gute ni ibihe bintu mu bitatu muvuga ati byizi utekereje uwo Yesu mwabanye wawo ndi wibuka wenda we shema wari umuntu cyane cyane mu itorero rya Redeemed Gospel Church kwa Bishop Rugagi uraho hafi cyane ye ni nk'ibiki bitatu wenda uje mwibuka aho kwa ati nyamara ati nje iyo ntekereje Bishop Rugagi yakoreshejwe ibintu bikomeye hano n'Imana ya n'umuntu uzwi cyane uri mu mitima mu y'abanyarwanda ngira ngo niyo tuganira umuntu wese akabona Pastor Shema Christian twaganiriye simubazeho na gatoya ngira ngo bari ku muri commentaire n'ubundi bari kubimbaza tu ati kuki utamubajije ukafata umushumba wagiye nibiki iyo umutekereza umwimuka icyambere n'umugabo usenga umugabo usenga kandi cyo ni ikintu cyiza ni karite nziza n'umugabo usenga ko naramusuzumye umugabo usenga icyakabiri umugabo ukunda abantu ibi ndabivuga nk'umuntu wa mugano wabivuze ntabwo ari wa mugabo warebaga bakire gusa ahubwo wasangaga n'abakene yicaranye nabo abakira muri office kuko narabisuzumaga nkareba ukuntu yakiriye aho ugasanga bakene bashaka ko binjira abarwaye ugasanga umuntu aje afite nk'igisebe kinini ukabona gikozemo ubundi ni ibintu bidakorwa n'abandi pe ugasanga none umuntu nibaje akenye ugasanga atashye nta namafaranga afite yes hari ubikora afite abo yereka ariko we yanabikoraga nta na kamera ihari ukabona arambwira ati pastor uziko ntacyo ntahanye bibaho se rimwe rero ugasanga tuze na essence yayatanze ibyo rero ni ikintu gikomeye ikindi numugabo sinzi ukuntu numugabo uri civilized ufite imitekerereze yagutse ni ibintu bitatu namubonye mu cyambere ni ugusenga fata umwanya wo gusenga mbere ukajya no mu bantu numugabo utara rubanuraga ku butoni uko afata umukene niko afata umukire nabyo kuvuga ngo yaraje ngo ni igikomerezwa ngo murekaze hari n'igi yakupaka niyo nimero mureba kandi ari umuntu ukomeye kaba se pastor kubica uko cyumuntu atoya gisinjaga umuntu ndebera mu ndererwamo ntarimo kandi yarazanye ikintu n'urugero ahubwo mwinjize uri ibyo ni ibyawe ntakibazo mwinjize uriya nabona umuntu yinjije nkabona ntahahuriye n'uwari umutelefoni
icyanyuma ni icyo cyo gutekereza mu buryo bugari ari kureba iki kiganiro ndabizi neza kuko yatangiye ndibuka za Kimisagara abo ntari ntarajya kuvukorana nawe ahubwo najyaga nk'umuvuga butumwa natangajwe n'ikintu gikomeye itoro rya ritoya atanya kuzana za ekra izi za nini zimuhenze azizenye se mu bantu bangahe ubu ni ziri uzizana ifite urusenyo runini uvuga ngo abinyuma bandi ntabwo bareba neza tabose bishop ko wasanye bira bintu waba yuretse ukabanza ukaguka atoya ati nagutse mu bitekerezo hari abantu ndeba utareba numva icyo ndakimukundiye vrema kugiye nkundo abantu areba hafi ndamukwepa ndamukwepa kuko nta kina marira ndavuga uyu mugabo ni umugabo ukomeye ubwo byagiye bingaragariza rero atangiye no gusamuka muri uyu mugi na hehe ibintu byose wonaga avuga ati dupange tugura ibintu runaka bintu bikomeye ku buryo na TV yahizanye tutabyumva gute ati TV mureke izagera kuri benshi ndetse ndayigira international ubintu nk'ibyo ngibyo ibyo byanyeretse ko ni karite y'ikintu gikomeye ngira ngo utakwifuza kumenyana n'uwo muntu meze utyo yabarwaye nayo mu mutwe yabakeneye ni ya mitekereze twigisha nyine yo guhinduka mu mitekerereze kuko bibiliya ivuga ngo agura ikibanza cyawe cy'ihema ryawe ntiwigire hafi niko bibiliya ivuga muri Yesaya nawe rero ari umugabo wagura ikibanza cye nk'uko ijambo ry'Imana rivuga tukanamwigira buri wese umwumva cyangwa se tumuvuga genda Imana yawe ni ngari kuruta kwitekereza ako ka budget wakoze ni gato rega wikwireba nk'umucuruzi winaha gusa reba nk'umucuruzi w'impuzamahanga bizatuma ugera kure yego ari kureba iki kiganiro kuko ndamuzinu no akurikira Yobokamana TV mu ijambo rimwe n'ubuhe butumwa irya mbere ni ugukomeza kuri ibyo bintu bitatu mvuze kuko hari igihe umuntu agera ahantu heza akibagirwa bya bintu abikomeze kuko ni inkingi icya kabiri akomeze kuba we hari igihe Imana tuzamura tukaba Imana cyo ni ikintu kibi cyane kibi sinagisaba we gusa nagisaba nanjye eh kuko ukomeze ubu siko nzamerejo eh hari ikintu byita gestion kujera amavuta kujera urwego kujera titre kujera kuba star burya star ukomeye ni Yesu ni Yesu twebwe ntago turi aba star kuko we noneho arenze kuba star kuko ahoraho buri aho umustare agegwaho ariko Kristo ntagegwaho Kristo ahoraho rero ndamusabira uko wambwiraga nk'umuntu nkunda nk'umuntu ufite ikintu yankozeho kitoroshye akomeze kuba we Yesu abe Yesu we abe we abe umuntu kwa kuba umuntu uvuga ngo hari ahantu ugera ukumva uri umuntu koko hari naho ugera ukumva utari umuntu utakosa utagira ibintu ukora yumve ko ari umuntu bizatuma Imana ikomeza kumukoresha mu buryo budasanzwe nahwari waruvuze ngo umuntu wagukozeho ikintu ibintu ubundi mu kuri wowe ubwawe Bishop Rugagi yaba yaragufashije iki wenda ku buryo uvuga ati nukuri mufata nk'umubyeyi cyangwa hari ukuntu umutekereza nyine mba mutima ibyo bizuri kuvuga birumvikana ariko ni iki yaba yaragufashije Bishop Rugagi rwose Imana imuhe umugisha nahwari kuko turavugana ntabwo twatandukanye kuko hatandukana abapagane turavugana yankoreye neza ikintu gikomeye yanyakiriye turakorana ni ikintu muhaga musabira umugisha kuko gufata umuntu kwa mwizera kugera ku rwego nari ngezemo rwego rushimishije kabisa kandi byagizwemo uruhare nawe Imana imuhe umugisha hari amenye ko Pastor Shema abyibuka kandi we n'umuryango we tubiha agaciro yampaye agaciro mu rusengero cyane ariko numva ntafite ukuntu nakavuga Imana imuhe umugisha cyane n'umufasha we icya kabiri buriya ari mu bantu bashingiye yego ari mu bantu bashingiye kabisa kandi ashingira mu gihe kitari cyoroshye nagize intambara zikomeye mu rushako rwanjye tutari busubiremo ko si ngombwa tuzabishakira igihe kindi ariko umuntu witambitse muri ibyo bihe kugira ngo ntaseba ni Bishop Rugagi kandi abyitambika igigaragaza ko nabiha agaciro yitambika tutarakorana iyo aza kwitambika dukorana byari kumvikana n'umushuma dukorana yabikoze tutaramenyana nako tutarakorana tuziranye nakubiye ko natangiye kugira igihe njya kubwirizayo tubishuti
uburyo busanzwe pe kuko abona atekereza ko ari bwitambike sibo bitambitse mbona haje bishop rugagi ariko wenda uvuze nuvuge kwitambika nubwo wenda tutabigiyemo ariko reka mvuge guhagarara nanjye eh kwitambika ni ikijambo kitari cyiza abantu nakekaga ko bari buhagarare nanjye kugira ngo babe hafi bigende neza bicemo ntago bishop rugagi ararimo naranamibwaje mvase ko mu bantu tuziranye cyane utarimo ujute arambwiye ati uzabimenya nyuma nzanwe n'Imana kandi ubukwe bwe buraba arambwiye ati buraba kandi buzaba neza amakorale amafaranga arahagarara mu banshingiye icyo kintu kire kumuswa burya rega bavandimwe umuntu ni umuntu mukundanye mu banya ashobora gukosa ariko uzashimangira icyiza mwagiranye ibyo simvuze ko bishop rugagi yakosheje muri gihe woya ntabwo yakosheje ntakosa muziho ariko ndavuga nti nejo hazaza n'umuntu ashobora kugira ikintu akora kikambabaza sinare kuri cyo ndagundira icyo kuko nziko yabikoze hari abandi benshi babishaga ko abibakorera ako ntiyabibakorera abikoreraje Imana iguha umugisha huri kandi kwagure ifungura imiryango naho utaragira uhagere kuko njya nizera ko aho umuntu hose ageze nanjye nzahagera kuko iyo umuntu agutanze ahantu iyo utekereza neza uwo muntu ashobora no kugukonekta rero ndamushimira cyane Imana imuha umugisha kandi amenye ko Pastor Shema n'umuryango we tuzirikana ibyo bintu bibiri yakoze mu muryango wacu Imana imuha umugisha bakunze ibyo Kamana TV mwabyumvishe uyu ni Pastor Shema Christian turimo tuganira tubundimo tugenda tunagana ku musozo nyamara w'ikiganiro turimo dukora ariko hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro mu buryo butandukanye agashaka kukuvugisha agashaka kugisha inama agashaka kumusengera agashaka byinshi waduha nimero za telefone ukoresha noneho tukaza kugusigira umwanya ukanatubwiriza ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bakomeze kugenda bafashwa nyine n'Imana Na kibazo kandi gusenga n'ubuntu uhumure nta mafaranga tugusaba hari ababyishyuza abo ngabo nabacanshuru na bitwazango ni ituro ry'ubuhanuzi ngo muri bibira biranditse ngo ntawajyaga kwabamenya ngo atajyanye ituro ugusanga aba bayogoje abantu ibyo numva giye ku ruhande rwanyu numva atari ngoma kubivuga mwivuga butumwa ahubwo umuntu wakorewe icyo kintu niwe uza gushima ntabwo umutegeka gushima ngo umugire iyo wamuhaye service nawe ni umuntu mureke akore ariko wibikora nka tarifu nguvuge ngo kubonana n'abangaba naya ngaya gusengera indwara naya ngaya no twaherewe ubuntu tugomba gutangira ubundi cyakoze umuntu navuga ati ndashaka gushima umuntu twabonanye ni Pastor Shema agira iki amarembo arafunguye ariko bye kuba ikintu kibanze umusaba ngo wumve ko ari cyo uhaye agaciro cyane Reka noneho usabye nimero ni 07 8 52 82 2584 84 ndasubiramo 07 8 52 82 2584 kubumva igifaransa 07 8 8 52 25 84 07 8 8 52 25 84 iyo niyo nkoresha no kuri WhatsApp ushobora no kunyandikira wenda kubaba mu bihugu byo hanze badashobora guhamagara mu buryo bworoshye wakwandika twakwakira amasaha yose turi maso twakwakira Yesu abaho umugisha cyane reka tugushimire cyane tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera iguhereza umugisha cyane kubwo ko duha umwanya wanyu mukamera ko tuganiriza n'ukuri nimutagwa isari muzasarura byanze bikoze Pastor wakoze kutuganiriza mwakoze namwe Imana iwe umugisha